Ngwino, mva yisanzwe. Mana we, mbe ndi kurota, mbe ndi kurota, mbe ndi kurota. Byagenze bite se? Are you serious? Ese urwana nyine? Dema, wowe. Nyine Dema yaje kudusuhuza. Wowe. Nyine se nyine. Wongeye kunsenyera urugo. Ese gusenyera iki se nyine? Mva nkubwire, ndavuze ngo ndekure, ndavuze ngo ndekure, ndavuze ngo Icara hasi cyangwa. Mva nkubwire, yanga akazi kanjye, ndekura. Ujya kurwana ndetse mva nkubwire. Ese ubundi ari kwirizwa mu biki? Mbese ubundi wakwereka wambwiye ko atahatinze kuko Aratahatinze se ubundi aya masasi ntajya atahe? Ese ubundi uje hakiri kare kubera iki? Papa, no. Bimeze gute se? Akazi kagenze gute? Hmm? Mama, no. Ndi kurota. Bimeze bite? Ni akazi kagenze gute? Ni ibiki? Eh? Ni ibiki ndi kubona Akazi hano? kagenze gute? Ni ibiki ndi kubona hano? Nta bintu bikaze nyine, kuko twari turi Uri gusoma. mwihana bikaze. Twari turi gusoma nyine kano, turavuga ati reka tube turi Dema. gusomera hano. Be, what's wrong? Nta nothing baby. Be, ntabwo ndinjije. None se? Ntabwo ndi igipfamatwi, urumva mfite amaso areba, ntabwo ndi ikijiji, ntabwo ndi ikimara. Ese hari ikibazo? Enda tuguhereze ntusomere. Akazi kagenze gute? Mva nyine nkubwira akazi kagenze gute. Nyine mva nkubwira akazi kagenze gute. Ese uri kwirakaza? Excuse me? Uri kurakara? None se ko nambaye agasume nyine, nari ngiye gukaraba, ndavuga ati rero nsanga nawe yari yaje kudusuhuza. None usaza nyine ndavuga ati reka mbezanye akantu tube turi gusoma. Ahubwo Kuva nyine ryari ukajya basoma ukicara mu ntebe? None se hari icyo usanga turi gukora? Be, please. Please nyine, mva nyine tuza. Ahubwo batuguhereze usomeho nawe. Ngwino, mva yisome. Mana we, mbe ndi kurota, mbe ndi kurota, mbe ndi kurota. Byagenze bite se? Are you serious? Ese urwana nyine? Dema, wowe. Nyine Dema yaje kudusuhuza. Wowe. Nyine se nyine. Wongeye kunsenyera urugo. Ese gusenyera iki se nyine se nkubwira. Nyine mva nkubwire. Umva, oya, umva nkubwire, umva nkubwire. Oya, umva ngusobanurire, umva ngusobanurire. Nyine mva nkubwire, umva nkubwire. Nyine oya, reka nkubwire. Oya. Umva nyine reka nkwereke, reka. Nese ubaye iki? Umva nkubwire. Basi icara hano, basi umva nkubwire. Nese uri kwiriza gutyo ubundi? Hasi ubundi uretse nkubaza. Njye se nyine gute? Ariko se ubundi ari kwiriza gutya? Oya, uretse nkubaza. Uri kwiriza ubundi ugira ngo ni wowe ugifite wenyine? Umva nkubwire none, nkubwire. Icara hano nkubwire none. Excuse me. Umva nkubwire, umva nkubwire. Icara hano nkubwire. Icara hano nkubwire. Hasi ubundi ari kwirizwa mu biki? Mbese ubundi wakwereka wambwiye ko atahatinze kuko Aratahatinze se ubundi aya masasi ntajya atahe? Ese ubundi uje hakiri kare kubera iki? Ha? Uje hakiri kare kubera iki? Umva nkubwire. Umva nkubwire. Haba ari ibyo nsanzemo, byaba ntabyo nsanzemo, nushaka kugenda ufata ibikapu byawe ugenda, upfe gusiga umwana wanjye. Dore ngo kararira. Uri kurizwa n'iki? Urarira inzoga, urarira amata, urarira uzane sogokuru. Uri kurizwa n'iki? Umva nkubwire, ndavuze ngo ndekure, ndavuze ngo ndekure, ndavuze ngo Icara hasi cyangwa. Mva nkubwire, yanga akazi kanjye, ndekura. Ujya kurwana ndetse mva nkubwire. Baby, baby, mva nkubwire, mva nkubwire. Leave me alone. Mva nkubwire. Don't touch me. Mva Don't. nkubwire, mva nkubwire, mva nkubwire. Ndekura, ndavuze ngo ndekura, ndavuze ngo Mva se nkubwire, mva nkubwire, mva nkubwire. Se Dema. Gabanya amahane, gabanya Ndakura. amahane, gabanya amahane. Ndasaba ndakura. Ni prank, ni prank, ni prank, ni prank, ni bari. Ni prank, ni prank, ni prank, ni Ndekura. ni prank, ni prank, ni prank. Ndavuze ndekura. Ni prank, reba, reba. Ni prank, man. Bari twese. No. Dema. Mva tugusobanurire. Ndekure. Mva tugusobanurire. Ndakura, be, ndekura. Yicaye hariya. Yes we. Ndekura. Mva nkubwire. Ndavuze ndekura, ndavuze ngo ndekura. Oya, nyine icara hano. Don't touch me. Icara hano tukubwire. Nkubwire, cyane cyane. Ntabwo nzagaruka mu bintu byanyu. Ndekura. Oya, wite wumva se. Ndakuze ngo ndekure. Nkubwire. Kuri Imana, rero, sirwara ntabwo Mwereke, mwereke, mwereke. Ndekura. Ngira kamera, ngira kamera hariya. No, ndekura. Mbese berekera kamera, mwereke kamera. Mari ngira kamera. Ndekura. Umva neza. Ndekura. Ubona nanjye nambaye ipantaro. Ndavuze ngo ndekura. Ndavuze ngo ndekura. Mbabarira basi. Mari. Basi mba. Nyina ntabwo uzi ko uri umu YouTube, sibyo? Ndavuze ndekura. Ndekura. Ese yose demo iwawe. Ndavuze ngo Mbese simwubaha. Guys, ntabwo nzagaruka mu bintu byanyu. Guys. Ndekura. Ndekura. Basi bereke no kuri kamera, bereke ko wambaye ikanzu. Mari yambaye ikanzu kuri Imana. Bereke no kuri kamera mbese. Ako se ndekura. Sigira kamera. Guys, yambaye ikanzu pe. Reba, yambaye ikanzu. Yes, we. Wandekura please. Bro. Please. Bro, mva. Babarira. Please. Basi. Reba, Nyoshko murangakazi murangakazi. Basi tubabarira akuse. Udere uri kwereka kuri kamera ukuntu ukarisha. I don't give a fuck right now. No, uretse mbwira basi tubabarire. Tubabarire. Tubabarire mbwira. Tubabarira. Ndekura ariko. Uretse mbwira. Mundekura ariko. Ngo wirira. Ntabwo ndi umusazi mundekure munzirika. Sinzi ko mukunda chérie. Ndeka kunde ibisazi bw'akazi. Uretse mva nkubwira basi tubabarire. Ako se wandekura. Basi wajya umenya ko uretse uzatuma bino bintu bya Ndekura. Umuntu- Ese wandekura. Umuntu ushaka kugura ino YouTube channel natubwire ko ntabwo ugiye nzakomeza kubana n'umugore w'umusazi gutya twakora prank agasara. Azarakwica pe. Yazanyishira mu nzu. Ubona bigera nkubise n'umuntu. Uziko nyababyeyi yarivuyemo. Ubayeho gute chérie? Ntabwo ari prank. Nyababyeyi yanjye. Ari prank. Nyababyeyi wari wivanyemo da. Mumaze gusambana Gusambana. none ngo ni prank. Nuko ni prank, ni prank. Pe. Prank he ntabwo. Cyane ukuri kw'Imana, ukuri kw'Imana. Dore ukora demasa muri ikanzu. I don't care. Ndetse ukora njye ntabwo wa n'ikabutura. Mbese mukora ibyo mukora byose none mubyitire ngo ni prank. Nuko Imana ari prank. Umva nyine nkubwire ni prank. Okay, umwana ajya aho se umwana ajya he? Abana bari barahari kuri bana. Bajya kurya cyangwa kujya None abana b'abakusi barahari chérie. N'abakatesi barahari n'abayibona bose barahari. Cyangwa kwambara ubusa amaso ukamujya mu gatuza. Nisi nyine si prank nyine. Aba nyine twawuteguriye. Mbasi, reze manza. Hano turi kuri kamera. Oya, oya. Utaza kumukuramo ijisho umugore w'abandi. Ubu Reba uko mano. kumukuramo ijisho umugore w'abandi. Ndema mbabarira basi. Ni ukuri ni Basi mbabarira. Wasuzugura uzansuzugura ujya gusambana mu mahoteli mu nzu Nyine mu nzu. mu ntebe. Ndetse mubwire. Bro, mu ntebe. Byaba ari prank ni ukuri kw'Imana. Yari prank. Mwatera imyenda iriya myenda ntabwo. Iriya myenda nyine yikuyemo noneho ugiye gutaha. Siga iyi myenda, siga iyi. Si warayademo. Si waberetse rara. Guys, yambaye ikanzu. Guys, yari yambaye ikanzu nuko twari Yambaye ikanzu chérie. Ako se wandekura. Yambaye ikanzu. Uzi ko nabikora. Se wandekura. Ntabwo yabikora demo. Let me go though. Uretse ko Let me go. Yesu we! Mana we! Bro. Dema. Ndekura, ndekura be, ndekura. Yesu. Let me alone. Dema, uzi ko ntabwo Ntabwo yabikora. Hemukira. Abo se akaza gukora iki? Gutunya mu rugo rw'umugabo nta mugore urimo. Nyine yaje. Ashaka gukora iki? Yaje namuhamagaye ngo aze dukorere prank. Please. Iwanyu Ko nta modoka y'umugore hanze. Ni ukuri kw'Imana. Ko nta modoka y'umugore Yanagiye hanze. gupfa ikirenze rero. Eh. Akaba araryoshye. Utaza kunywa neza. Ramenye, ramenye. Yesu we! Mbega we! Mbega umukobwa! Eh. Bro, ngo basi mbere manza mbere dore ngira kamera. Se basi We. gusura kuri kamera. Guys, mureke muremo da. Yumva mutazajya muca umugabo wanjye inyuma. Ni ukuri nambaye ikanzu chérie. Nta kariso irimo. Yes, irimo. Yes, we. Guys, Umva umva. Ah. chérie nambaye ikanzu nawe. Uzi ko Basi, basi. ntabikora. No. Ni ukuri ntabwo nabikora. Bro, uzi kuva mu kazi nka ah ah. Bakuru umugome. Cyangwa guys, hazajya ariko kaza kuri padi ya pa. No. Bari bamuyemo nyababyeyi, bari bamuyemo roho. Kano agasuzuguro mwana karenze. Yes. Mu nzu Ndetse mubaza. Mu nzu. Iyo umubitamo umugeri akameneka. I don't care. Bari kuzayavana. I don't care right now. Akazongera kubona undi I mugabo. don't Bari kuzongera kuyabona. Ubwo se- Buriya ntabwo bajya bayasana kare. Akavaho. Ubwo se wajya kwinjiza umugore mu nzu. Guys, reka mbabwire rero turabashimiye cyane. Reka manza najya guhosha ino ntambara. Umugore wanjye yari yasaze ariko muri kubona hano turi ku Baranyicara bazabavugisha guys. Uyu nguyu ni demayi wanjye n'uyu nguyu ni umudamu wanjye twamuteguriye, turavuga ati basi reka tumukorere agaprank ko yari agiye Ntabwo gutaha. ndi kubyemera. Demayi wanjye turatoranye rero, basi mutubabarire. Ariko mubonye umugore wanjye niba yiga karate, niba ari kungufu. Yes we. Numva guys, habaje umukobwa uzajya gusa Ah, mwabana muzampamagare duhure muri hoteli. Yes we. Ntabwo kubura mu nzu. Bro, Chérie wanjye. Na hafi mbese. ibaze ukuntu bari kuri kamera. I don't care. I don't care. Yes. Guys, ntawe nshaka kugira ngo Ibaza nawe dusanga mu buriri byakugenda bite? None se dusanga iri intu nivanga dusanga irimo. Iyo dusanga Ndara muri kamera bagere hano. Ego ngamunyumvire none. Ni mu kanya nawe ijisho ngenda rivuyemo. Unshinze urwara. Ndi kugukiza wari wasaze kwa ewe data we. Bro, dore ijisho rya Sigaje rivuyemo. umuca inyuma uramba. Aza niba akaza nkubwira abagabo yanga gosangiriza, ariko niba ari ikintu cya mbere mu nzu y'umuntu mwana Ako bituma. Ujya mu nzu. Wenda wasanga tubikoze nka kanga. Mu nzu no. Shanza aramwohereza asanga ntaryohe. Wambabarira wa mubyeyi watanye. Ndavuga abantu batarabara kazamwihera. Sibyo mwana. No. Ahubwo Mu nzu Guys. no muri mu kazi w'umuntu mu nzu. Ndima iwawe nyine. Mu nzu yo. Ahubwo se reka tubye official ataza kureba bira akabyegereza umutima. Amabere yavuye n'undi mugabo wawe. Ibinyonyo byari biri kujya bisimbuka. Ibacangire ku mpanzi. Buri muntu wese natwandikira muri comment ikintu yifuza. Muri kubona tumuhamije. Bro, turaguhaye. Abantu bo kuri Pacu TV show barampuka mana we ni Pacu wanyoheje nta. Rero umudema wanjye mwe kumutuka, n'umugore wanjye mwe kumutuka, nanjye basi ntimuntuke. Ni agaprank tuba dushaka kumutama, none dore ijisho ryanjye amano zanjye arayamennye kandi ntago nta pièce de rechange agira. Kora karishi. Kora karishi. Umugabo wanjye ngenda avuna. Sanga basi bwira gusaba abantu Nyine imbabazi. mureke Saba abantu imbabazi rero. Rwanya iminota 2 yo Kuko hano gusaba. hano mwitware neza ubundi. Mwitware in details. No. Ntabwo urabyemera. Wakora ibyo ukora byose like mu nzu noneho bro. Ah, that's too much. Ko basi mbabarira. Nakubara se mukunzi wanjye. Sinzi umugore wa musaza wanjye. Bro, umenye isoni wowe. Dore. Sigira Yes we. Abanyarwanda Barakarije guys. Guys. Nari mvuye mu rugo. Ubwo se wowe ari wowe byagenda gute? Ariko se nyuma ya televiziyo ko mura Do kamera. Twagashyize inyuma ya televiziyo kugira ataza kugira akabona. Kuko turakuzi. Ariko nta no gupfusha basi umumanza wanatekereza ko ari prank. Cyane ko urakarije. Mukenya basubiye mu nzu muri salo mu ntebe nta. Dore iyi kabutura yanjye yashanyaguje. Umwana wanjye ari. Sanga. Guys, turabakunda cyane. Yamwe mukorera ndaga. Boko mana, ndashaka muri ndibishinze. Bro. Nanjye nakwishura ikintu nkuriza. Sezera abakiriya sheri. Hello guys. Mumeze mute? Nizere ko muri abakunzi bo kuri Pacu TV show. Uyu munsi rero twateguye gutamo umuntu. Niba nawe uri umukunzi wacu, vuga ngo amen. Rero uyu munsi ariko mbafitiye umutumirwa witwa nde? Diana. Yitwa Mama Diana. Yitwa Diana. Rero uyu munsi Providence tugiye kumukorera akantu. Mwabantu mwe, gira ikintu babwira mbere yo gutangira. Mbere yo kubyegereza umutima. Njye nifitiye ubwoba guys. Njye mfite ahangaha. Yewe we arakarije yagutema. Rero nifitiye ubwoba. Ntimuze kuntuka. Uyu niwe uri inyuma. He? Banyoheje. Namuhamagaye. Yanyoheje tumutema. guys. Rero umuntu uwo ari we wese gira official nyine yo kubyegereza umutima. Sheri mukunzi. Nubyegereze rero. Bafura abantu banyoheje. Rero nanjye mugore mwiza nuza kubona ino prank mbabarire nyine, umenye ko nyine twaguteguriye. Aka kanya tugiye kugutamo, ntabwo turavuga byinshi kugira ngo byibura abantu tutaza kubarambira, sibyo? Bye. Reka Bye. tukanywere. Katukanywera sha. Niba arabitwicira.